tubahaye ikaze abakunzi ba cano ya Nutritionist Leah, turabasuhuje. Nk'ubusanzwe rero muri kumwe nanjye mfite Yesu Leah, ubafasha mu bigendanye n'imirire ndetse no kubahugura mu buryo butandukanye, uburyo bwiza bwo kurya kugira ngo umuntu agire ubuzima bwiza. Uyu munsi rero twaje mu gikoni nk'uko muri kubibona, tugiye kurebera hamwe uburyo umuntu ashobora gutegura ibintu byinshi bitandukanye. Muri iyi session tuzareba uburyo butandukanye umuntu ashobora kwitegurira amafunguro ariko amugirira akamaro kandi aryoshye, ariko kandi atica n'umubiri we. Turabizi yuko mu biganiro byacu bitandukanye twagiye tureba, imirire cyangwa se ibyo turya bya buri munsi nibyo bituma tuba bo turi bo, tugira ubuzima dufite cyangwa se ubuzima bwacu bukangirika bitewe n'ibyo twariye. Muri iyi session rero tuzareba ibintu byinshi bitandukanye. Tuzareba imirire ishobora kugufasha wakwitegurira mu rugo iwawe bikagufasha mu kugabanya ibiro. Tuzareba ku bashaka kongera ibiro nabwo uburyo bwiza wakwitegurira amafunguro agufasha kuzamura ibiro ariko bidateje ibindi bibazo. Ikindi tuzarebera hamwe uburyo wategura regime zitandukanye, harimo abantu bafite nk'uburwayi bwa diabete, abafite uburwayi bwa hypertension, constipation, cholesterol nyinshi. Mbega tuzareba indwara nyinshi zitandukanye, ni gute nshobora kwitegurira jus nziza yafasha muri constipation, ni gute nshobora kwitegurira ibiryo by'umwana w'amezi atandatu, w'umwaka, w'imyaka ibiri, gutyo gutyo. Tuzareba ibintu byinshi bitandukanye hano muri Health Cooking with Nutritionist Leah, ntimuzacikwe. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe uburyo wakwitegurira jus yoroshye igufasha mu gutwika ibinure cyangwa se igufasha mu kugabanya ibiro. Turakoresha cocombre, pomme, ginger cyangwa se tangawizi, ndetse dukoreshe n'indimu. Rero buri kintu cyose gifite impamvu ari cyo twahisemo mu gukoresha jus yacu y'uyu munsi, cyane cyane ibyo bintu byose bifitemo icyo twita kaloriko ari nkeya cyangwa se ibintu bituma umuntu abyibuha. Yaba pomme, cocombre, duhereye nko kuri cocombre, igira amazi menshi kandi ikagira imyunyungugu itandukanye, harimo nka potasiyumu nziza ishobora no gufasha ku bantu bafite hypertension, ikabonekamo magnesium, ikindi ikabonekamo ibyo twita fibre cyangwa se udukatsikatsi tuboneka cyane cyane mu gihu cy'inyuma cya cocombre. Ikindi turakoresha pomme. Pomme tuyiziho yuko ari nziza. Pomme ibamo ibintu byinshi bitandukanye. Pomme ikize mu byo twita antioxidant, ni ibintu bishobora gukura imyanda mu mubiri cyangwa se bituma utwanda turi mu mubiri, ibyo twita free radicals, zidashobora guteza ikibazo umubiri, kubera ko iyo utwo tuntu tubaye twishi tuba dushobora gutera indwara nyinshi zitandukanye, harimo kanseri ndetse n'izindi ndwara nyinshi zitandura. Pomme rero icya kabiri ikizemo fibers, bya bikatsi byiza bishobora kugabanya cholesterol mu maraso. Ikindi ifite isukari nkeya, ni nziza ku bantu bafite ikibazo cya diabete. Ikindi pomme ibamo potassium. Potassium nayo ni nziza ku bantu bafite ikibazo cy'umuvuduko ukabije w'amaraso. Ikintu cya gatatu turi bukoreshe ni ginger cyangwa se tangawizi. Tangawizi ibishobora gufasha mu kugabanya pressure. Ikindi ifasha mu kwihutisha uburyo umubiri utwikamo ibinure, iboosting icyo twita metabolisme. Icya gatatu ishobora gutuma amaraso atembera neza mu mubiri. Icya nyuma turi bukoreshe ni indimu. Indimu nayo ifasha mu kongera ubudahangarwa bw'umubiri kubera ko ibamo vitamine C. Ikindi kandi igafasha iyo wayikoresheje uko yakabaye, ifasha mu gutuma umuntu yumva haze, ikanafasha no mu kugabanya ibiro. Indimu ikindi kintu ifasha, yongera ubudahangarwa bw'umubiri. Iyi jus rero tugiye gukoresha murumva ko yafasha ku bintu byinshi bitandukanye, harimo kugabanya ibiro, abantu bafite umuvuduko ukabije w'amaraso ndetse n'abantu bafite ikibazo cy'impyiko nabo, cyangwa se bashaka kurinda ko impyiko zabo zakwangirika nabo bayikoresha. Mbega iremewe ku bantu hafi ya bose, umuntu wese yayikoresha. Thank you.
Ju yacu rero ngiyi biroroshye kuyitegurira mu rugo iwawe kandi ikaba yagufasha mu kugabanya ibiro. Gusa twibukiranye yuko kugabanya ibiro ntabwo ari ikintu kimwe cyonyine kigufasha kugabanya ibiro, ahubwo bigendana no guhindura imibereho ya buri munsi buri munsi. Utarabonye ibiganiro byacu bitandukanye twagiye tuvuga ku buryo bwiza bwagufasha kugabanya ibiro, wabireba muri description birimo. Ubundi turi kumwe mu biganiro byacu bitaha. Nifuza ko hari ikintu twabategurira gifite aho gihurira n'ubuzima, cyangwa se umuntu yateka ariko bifite ahantu bihurira n'ubuzima, cyane cyane ko ari byo twebwe tuzajya dukora. Tuzajya duteka ariko cyane tubihuze n'indwara runaka cyangwa se na condition y'ubuzima umuntu ashaka gukosora. Mucikwe rero ni kuri channel ya Nutritionist Leia, aho mubana nanjye mfite Yesu Leia, inzobere mu mirire ndetse no mu kuboneza imirire y'abantu. Murakoze cyane.